Muraho neza, mbanje kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana, imigisha ituruka ku Mana ibagereho. Ijambo muhirwa, uyu munsi tukaba tugiye kuganira ku ngufu z'Imana, imbaraga z'Imana, dukoresheje Igiheburayo nkuko nabibaganirije ubushize. Muribuka ubushize naberetse inyuguti z'Igiheburayo, uyu munsi tukaba tugiye gutangira ku nyuguti ya mbere ariyo Aleph. Aleph niyo nyuguti ya mbere y'Igiheburayo, ikaba ifite ihagarariwe n'umubare rimwe. Iyo uyitegereje neza usanga igizwe n'inyuguti ebyiri. Izo nyuguti ziyigize ni yod iri hejuru na yod iri hasi, ariko zifatanyijwe niyo bita vav. Mbese iyo uzanditse ushobora kuzandika gutya Aleph. Uriko wandika Aleph, ikaba ivuze iti Aleph yo hejuru, yod yo hejuru na yod yo hasi, bihuzwa na vav mo hagati, bivuze ngo yode yo hejuru ni Imana, yode yo hasi ni abantu, noneho bagahuzwa na Bibiliya, ijambo ry'Imana. Ariyo tuzi nka Bibiliya. Nkuko nababwiye, Aleph ifite umubare w'agaciro rimwe, yerekana ko Imana ari imwe. Ikaba yandikwa mu Giheburayo cyangwa mu Cyongereza, mu ndimi zisanzwe Aleph yandikwa itya Aleph. Ariko ushatse kwandika mu Giheburayo ni gutya yandikwa Aleph. Ikaba igira inyajwi zigendana n'Igiheburayo, bazandika gutya ntagararo ni Aleph. Ndabigaruka mu kanya musobanure neza uko aya majwi bayasoma. Noneho igiye mu mibare, Aleph twabonye ko ifite umubare rimwe. Iyi ni Lamed, ifite 30, Pei nayo ikagira 80. Byose hamwe biteranyije ubona 111. Bigaragaza ko Imana ni imwe rukumbi ahantu hose, rimwe. Iyi rimwe rero ivuze ngo tuyandikamo rimwe. Imana niyo ni Imana imwe, ikaba intangiriro y'ibintu byose, intangiriro y'ibintu byose. Imana niyo umwuka umwe uhuza imyuka yose. Kandi Imana ikaba imwe inihariye. Imana imwe yihariye. Uko rero basoma inyuguti z'Igiheburayo, dufata urugero nko kuri Lamed. Lamed iyo uyishyizeho kamatsi, aka kamatsi usoma la,
washyiraho segoro ariyo tudomo dutatu ugasoma le, washyiraho akadomo hano hejuru ugasoma lo, bigafata o, wakandikamo hagati ugasoma lu na li, like this. Uku rero niko basoma Igiheburayo, niko bagenda bashyiraho inyajwi zayo. Hari iya a, akangaka gafite eshatu ni e, o iza hano, u ikazamo hagati, bitewe nuko ijambo rimeze. None rero Imana niwe mutwe wa byose, niwe mugenga wa byose. Imana niwe mugenga wa byose. Imana niyo mugenga wa byose. Iri ni ihame. Aha rero niho tubonera imbaraga z'Igiheburayo. Reka tubisemo turebe neza. Mwibuka neza ko ari inyuguti imwe n'ibisobanuro byayo. Aleph igizwe na yodi yo hejuru, yodi yo hasi, zifatanyijwe na vav ariyo ihagarariye Imana, abantu bahuzwa n'ijambo ry'Imana ariyo Bibiliya. Ni ukuvuga ngo relation iri hagati y'Imana n'abantu ni ijambo ry'Imana. Niyo sano iri hagati y'Imana n'abantu. Abantu n'Imana tugomba guhuzwa n'ijambo ry'Imana. Ibi birakomeye kandi bigomba kwitabwaho, kubera ko nk'umuntu udasoma ijambo ry'Imana nta busabane agirana n'Imana. Ni ukuvuga ngo Imana, inyuguti yayo ya mbere, niho itwerekera ubumana bwayo ko ari Imana imwe, ikaba ariyo ntangiriro, ikaba ariyo umwuka umwe uhuza imyuka yacu twese, ikaba Imana imwe kandi yihariye. Bivuze ngo rero iyi ni inyuguti imwe tubonye uyu munsi, hakaba hasigaye inyuguti 21. Ibaze noneho tumara kuzisobanura zose uko zisobanuye, tukazishyira mu ijambo, twamara kuzishyira mu ijambo tukazishyira mu nteruro, nibwo uzabona koko imbaraga z'Igiheburayo. Ngira ngo nawe utangiye kwirebera imbaraga z'Igiheburayo uko bisobanura. Urabona ko bifite ibisobanuro, ntabwo ari nk'inyuguti dusanzwe nka a. Ufashe nka a isanzwe, a ni a, nta gisobanuro ifite. Ariko Aleph ivuga ko Imana ari imwe, Imana akaba ari igenga byose, ikaba ari hejuru ya byose. Nitumara kubishyira mu magambo no mu nteruro, nibwo muzabona imbaraga z'Igiheburayo, kandi ndabijije neza ko muzabona imbaraga z'Igiheburayo kandi bizabanyura bikabashimisha. Murakoze rero, naho gutaha. Imana ikomeze barinde, imigisha ituruka ku Mana ibagereho. Amen, amen, amen.